Kigali yiteguye kwakira abakinnyi mpuzamahanga bakomeye mu gusiganwa ku magare bazaba banyura mu mutima w'umurwa mukuru w'u Rwanda, Kigali. For the first time in its 103-year history, the Ry'Isi Road World Championships are coming to Africa. Right here in Kigali, Rwanda. Isi y'abakunzi b'irushanwa ryo kunyonga igare yiteguye kugira ibihe bidasanzwe muri uyu mwaka wa 2025 ubwo irushanwa ryo kunyonga igare rya mbere ku isi Ry'Isi Road World Championships rizaza i Kigali. Mu mateka ku isi nibwo bwa mbere iri rushanwa ku rwego mpuzamahanga rizaba ribereye ku mugabane wa Afurika, bishimangira indi ntambwe mu iterambere ry'umukino wo gusiganwa ku magare nk'ikirango cy'uko ari umukino w'isi yose, hamwe n'ibigwi by'u Rwanda, igihugu cy'imisozi igihumbi ndetse n'imiterere yacyo ihebuje ndetse n'umuco wo kunyonga igare kinyamwuga ugenda utera imbere. Ibi birenze kuba gusa iri ari irushanwa nyirizina, ahubwo ni ukwizihiza ubudasa bwa Afurika, ubudahangarwa bw'u Rwanda ndetse no kwaguka kw'imikino y'imyidagaduro ku ruhando rw'isi. Gusa nk'uko bisanzwe ikibazo gihora ari kimwe, kubera intambwe iki gihugu kidasanzwe gihora gitera cyakira inama nyinshi n'imihango itandukanye mpuzamahanga. Iki ni nacyo cya mbere cyakiriye iri rushanwa mpuzamahanga ku mugabane wose wa Afurika. Nta kindi gihugu mvuga, iki gihugu ni u Rwanda. None ndabaza nti kubera iki u Rwanda? Kubera iki u Rwanda ari rwo rwatoranijwe? Ese ibi bisobanuye iki kuri Afurika? Ese ni iki isi yose yakitega muri uku kwezi kwa Nzeri 2025 uyu mwaka turimo? Nitwa Ruzibiza, iyi ni The Next TV. Ubuke gukora subscribe. Icyambere wamenya ni ku nshuro yaryo ya mbere muri Afurika, Ry'Isi Road World Championships, irushanwa ry'isi ryo gusiganwa ku magare ryafashe ikindi cyerekezo mu isiganwa ry'amagare ku isi kuva ryatangira ku nshuro yaryo ya mbere ahagana mu 1921 ubwo ryatangiriraga ahitwa Copenhagen i Denmark muri Kanama itariki ya 4 uwo mwaka nyine. Iri rushanwa mu myaka ijana rimaze riba ryakirwaga gusa mu Burayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Aziya ndetse na Australia. Nta na rimwe Afurika yigeze yakira iri rushanwa mu mateka. Mu guhesha ishema n'umugisha u Rwanda rwakira iri rushanwa rikomeye ku isi, umuryango w'ibihugu by'isi byishyize hamwe ugenga umukino wo gusiganwa ku magare UCI, mu magambo arambuye Union Cyclist International. UCI yazirikanye uko Afurika igenda ikura mu mukino wo gusiganwa ku magare ndetse n'ishyaka u Rwanda rufite mu kwiyemeza guteza imbere ibikorwa remezo bishyigikira imikino wo gusiganwa ku magare na siporo muri rusange. Iyi myanzuro y'u Rwanda ituma rwandika amateka ku isi, itanga ubutumwa bwihariye, ikerekana ko isiganwa ry'amagare ritagarukira mu mihanda gusa y'amabuye asatuye y'i Burayi cyangwa imihanda miremire irambitse yo muri Amerika, ahubwo irushanwa ari iry'isi yose. Icya kabiri wamenya, ese kubera iki u Rwanda? Ntago ari impanuka kuba u Rwanda rwaratoranijwe. Hari impamvu nyinshi zishimangira ibyo u Rwanda rwagezeho. U Rwanda rwubatse umuco wo gusiganwa ku magare ukomeye cyane mu gihe kingana n'ibinyacumi bibiri. Urugero ni Tour du Rwanda, rimwe mu marushanwa yo gusiganwa ku magare ya mbere akomeye muri Afurika. Iri rushanwa ryitabirwa n'amakipe akomeye kandi agizwe n'abakinnyi ba mbere ku isi bavuye imihanda yose, bishimangira ubushobozi bw'u Rwanda mu gutegura amarushanwa ubusanzwe aremereye ku isi yakirwa n'ibihugu by'intoranywa gusa kandi bifite ubushobozi butajegajega. Mu busanzwe u Rwanda rwakiriye abakinnyi bakomeye ku isi mu irushanwa rya mbere mu gihugu riri mu yayoboye muri Afurika, Tour du Rwanda. Umwe navuga ni Chris Froome watwaye Tour de France ubugira kane, hari naho yatwaye gatatu kikurikiranya mu mwaka wa 2015, 2016 ndetse na 2017. Mu irushanwa ritari ryoroshye, ikipe ya Chris Froome yaje kurushwa n'ikipe ya Sudan Quick Step Development Team. Babatsindiye muri stage yabereye Kigali mu mujyi rwagati. Stage yari ibirometero 18. Ikipe y'Ababiligi irongowe na Jonathan Verven yakubise inshuro ya Chris Froome iri coding iminota 20 n'amasegonda 32, itsindira ya Chris Froome ku masegonda 36 gusa. Dukomeje, ikindi imihanda yo mu Rwanda igiye itandukanye mu miterere, imisozi ya Kigali n'ibibaya ndetse n'ubutumburuke bwayo. Ibi bitanga umwuka mwiza wa kamere y'imiterere karemano igira mu busanzwe irushanwa ry'isiganwa ku magare nk'iri ngiri rikaba ryiza. Umwihariko w'imiterere y'umujyi wa Kigali utera UCI kuhabona nk'ahantu heza hakwiriye kubera iri siganwa, haba ari ku ruhande rw'abasiganwa babigize umwuga ndetse ari no ku ruhande rw'abakunzi baza kureba ayo masiganwa. Ikindi tutakibagirwa ni ukuntu Leta y'u Rwanda ishyigikira ikanashora cyane mu irushanwa ry'amagare ndetse n'ibindi bikorwa remezo byagenewe siporo. Ibi u Rwanda rubibona nk'amahirwe yo kwihutisha iterambere ry'ubukerarugendo, umusanzu w'urubyiruko
ndetse no kugaragara isi ikamenya hadakoreshejwe amagambo gusa ahubwo ibikorwa, maze u Rwanda rukogera. Ku Rwanda iki ni ikimenyetso cyo kudatezuka, igihugu cyo muri Afurika gito cyane kiri ku buso bwa kilometero kare 26,338, kongera kwiyubaka kw'igihugu nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, imyaka 30 itambutse. U Rwanda rwagaragaje nk'urugero rwiza rwo kudatezuka ku ntego, ubumwe ndetse n'impinduka. Kwakira irushanwa rya UCI bishimangira uruhare rw'u Rwanda mu gukataza mu nzira y'iterambere riri ku muvuduko wo hejuru. Umujyi wa Kigali wakiriye iri rushanwa niwo murwa mukuru w'u Rwanda. Kigali niwo mujyi wa mbere ufite isuku muri Afurika yose, ufite umutekano ndetse utera imbere ku muvuduko wo hejuru kuruta indi yose yo muri Afurika. Iterambere ry'ibikorwa remezo rikura umunsi ku wundi, gahunda zo gutera igiti, ibyatsi bikorerwa neza bituma umujyi utanama ku gasozi umere nk'ubutayu, ahubwo ugasa icyatsi nk'ubusitani bwiza, tutanibagiwe n'umuco w'Abanyakigali utagira uko usa. Ibi byose bituma haba ahantu habugenewe haberanye no kwakira iri rushanwa mpuzamahanga. Mu gihe iri rushanwa rizaba riri kuba, ntabwo Kigali izaba iri guhinduka umujyi wa siporo gusa, ahubwo igicumbi cyo kumurikiramo imico itandukanye yo ku isi. Abashyitsi bazabasha kunyurwa n'imico gakondo y'Abanyarwanda, igikoni cyabo, ndavuga imitekere yabo muri rusange, ndetse no kwakirwa bizira amakemwa muri serivisi zitandukanye. Ibi byose bakabyizihiza baryoherwa n'umwe mu mikino myiza iyoboye ku isi. Imihanda izakoreshwa muri iri rushanwa mpuzamahanga yitezweho kugaragaza imiterere ihebuje ya Kigali, harimo irambitse, itereramo gakeya nk'uwo kuri Convention Center no kuri Mont Kigali. Iyi mihanda ikaba ihagije kugira ngo igerageze gukomera ubushobozi no guhatana kw'abasiganwa bazasiganwa birebera ishusho ihebuje ya Kigali. Guverinoma ivuga ko imihanda imwe n'imwe ku masaha runaka izajya iharirwa iryo rushanwa kugira ngo habungabungwe umutekano w'abakinnyi, abashinzwe imirimo itandukanye muri iryo rushanwa ndetse n'abaturage muri rusange. Abakozi ba leta bazakorera mu rugo bakorera kuri murandasi internet, nyamara batanga serivisi zisaba kuba bari kuri tele bo bazajya ku kazi. Amashuri nayo azafungwa igihe kingana n'icyumweru. Ibigo byigenga bishishikarizwa gushyiraho uburyo abakozi babo bakorera mu rugo. Gahunda y'inzira irushanwa rizakoresha ni iyi ngiyi. Ku munsi wo gufungura irushanwa hazaba ari ku cyumweru ku itariki 23 Nzeri, rizatangirira kuri BK Arena, rikurikiza inzira ya Practice Ride risoreze kuri Kigali Convention Center. Ku munsi wa kabiri abakinnyi bazahindukira i Gahanga ku isoko aho gusubira Master Steel. Ku wa gatatu itariki 24 Nzeri bazatangira kuri Kigali Convention Center, hazakoreshwa inzira yo ku Gishushu, Sherando, Sonatibe, Nyanza, basubire Kanogo, Transparency Rwanda, noneho bagaruke kuri Kigali Convention Center. Ku wa kane gukomeza kugera ku wa gatandatu, ubwo ni itariki 25, 26 na 27 Nzeri, isiganwa rizajya ritangira kuri Kigali Convention Center, rikurikiza inzira Nyarutarama, Itexirwa, Golf, SOS, Minagri, Kacyiru, kuri Rigiye, kuri University of Kigali, inyuma ya KBC, kuri Medi Hill, Transparency Rwanda, bagaruke kuri Kigali Convention Center. Ku cyumweru itariki 28 Nzeri, uyu ni wo munsi wa nyuma, uyu uzaba unyuranye. Bazatangira kuri Kigali Convention Center, banyure Gishushu, Nyarutarama, Itexirwa, basubire kuri Golf, bamanuke SOS, Minagri, Kacyiru, KBS, Transparency Rwanda, kuri Ribu, kuri Rasta Bridge, City Center, Nyabugogo, Giti Kinyoni, Ruriba, Norvege, Stade ya Nyamirambo, Kimisagara, kwa Mutwe, kuri 40, Onatracom, Downtown, City Center, kuri Medi Hill, Transparency Rwanda, bagaruke kuri Kigali Convention Center. U Rwanda kumenyekana ku ruhando rw'isi, ubwabyo kuzana irushanwa rya UCI Road World Championship. Ibi bituma isi yose ikumenya ikanabiguhera agaciro. Uku ni uguca agahigo ko guhinyuza Uburayi mu kwiharira amarushanwa akomeye muri siporo ku isi, maze Afurika nayo ikajya ku gasongero mu isi yo gusiganwa ku magare. Ku bukerarugendo no gushora mu bikorwa byungukira leta, tourism and investment, imyidagaduro ni ururimi Abanyarwanda bumva. Kubabwira gusa aya makuru meza nugombera kubibutsa ko bagomba kuzura imihanda bavuza akaruru, bahimbawe, bashyigikiye abatwazi b'amagare. Abanyarwanda bumva cyane icyo ibi bisobanuye, haba ari ku busugire bw'igihugu ndetse n'amahirwe bizana mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nta mugayo kandi mu gihe gikwiriye, abafite amazu y'ubucuruzi, ayo kuruhukiramo, abakora ubuhanzi n'ubugeni, ibikorwa nyaburanga byerekana imico n'imitungo kamere n'imiterere y'igihugu na byinshi tutarondora, abo bose bungukira mu bikorwa nk'ibi. Tugarutse ku bukungu n'ubukerarugendo mu ishusho ngari, amamiliyoni y'aba-viewers cyangwa abakurikirana irushanwa aho bazaba baherereye ku isi hose, bazaba urushinge nta handi barushyize usibye ku Rwanda, bitegereza irushanwa mpuzamahanga ryo gusiganwa ku magare. Ibi bizahita bishyira u Rwanda ku ikarita y'isi y'ubukerarugendo. Ibyiza nyaburanga by'u Rwanda bihebuje, parike nationale ndetse n'umuco gakondo w'Abanyarwanda bizabona inzira yo gusakara ku isi hose, maze bitera ishya ku rubyiruko rwa Afurika. Urubyiruko rw'abasiganwa ku magare bo muri Afurika bazibona bahagarariye ibihugu byabo kuri stage nini kuruta izindi mu isiganwa ryo ku igare ku isi. Ibi bizatera ishyari ryiza
generasiyo y'abarumuna babo b'abanyempano bakibyiruka, ndetse bizanazamura umubare w'ubwitabire bw'uyu mwuga wo gusiganwa ku magare mu mpande zose z'umugabane wa Afurika. Icyo bizungura u Rwanda mu bikorwa by'uyu mwuga wo gusiganwa ku magare, irushanwa rya UCI rizahereza umuvuduko wo kwaguka muri uyu mwuga mu gihugu cy'u Rwanda mu buryo bwinshi bunyuranye. Ibikorwa remezo n'iterambere bizubakwa nk'imihanda mishyashya, ibirango mu mihanda bifite ubusobanuro. U Rwanda ruzandika ibigwi mu isiganwa ry'amagare ndetse na training centers aho igare ryitorezwa hari kubakwa mu buryo bugezweho bwuzuzanya n'urwego mpuzamahanga uko rubigena. Gutera imbere kw'impano kuzaganza. Abakinnyi bo mu gihugu imbere bazagira amahirwe aboneka rimwe mu buzima yo guhiganwa na bakuru babo bazobereye muri uyu mwuga, ndetse banitabiriye amarushanwa menshi akomeye tume bagwiza ubunararibonye. Ku Banyafurika bazitabira iri rushanwa, intego nyamukuru ni ukuba hagati muri iyi experience kuruta kuyitwara. Ukwitabira kw'abanyagihugu umwuga wo gusiganwa ku magare uzagwiza igikundiro cyane cyane mu rubyiruko rw'u Rwanda, ndetse ibi bishimangirwa n'amakuru y'abasiganwa ku magare bakomeye bazwi iki gihugu cyagize nka Niyonshuti wakoze amateka mu Rwanda mw'uyu mwuga akazamura idarapo ry'u Rwanda mu isi y'ino siporo ikomeye. Wibuke ko Niyonshuti ibi byose yabigezeho nyuma yo kurokoka jenoside yakorewe Abatutsi 1994, nyamara ntibyatumye ahagarika inzozi ze kugeza ahagarariye u Rwanda mu mikino ya Olympique, ikimenyetso cyo kwiyubaka kw'Abanyarwanda. Nubwo u Rwanda rukataje, nyamara amakuru menshi mu myaka yatambutse agaragaza ko ubuzima bw'abakinnyi banyonga amagare mu Rwanda babayeho ubuzima busanzwe inyuma y'amarido aho abantu batabasha kwitegereza. Inkuru yashyize ku kinyamakuru cyayo kuri internet igihe.com itariki 28 Nzeri 2024. Igika cya mbere cy'inkuru cyagiraga kiti Mugisha Moyize, umwe mu bakinnyi bahagaze neza mu mukino w'amagare mu Rwanda, yavuze ko we na bagenzi be babayeho nabi kubera nta masiganwa bakibona bashobora gukuramo amafaranga batunga, ndetse nta gikozwe ari mu bashobora gusezera mbere. Dukomeje gato, kwakira irushanwa nk'iri uba witezweho gusiga inkuru nziza zigushima kuruta izikugaya. Irushanwa nk'iri iri kuri iyi ntera irenze gutya, ntabwo habura imbogamizi zigutegereje. Icyo usabwa no guhangana nazo. U Rwanda rugomba kuzatanga serivisi mpuzamahanga uhereye mu ngendo transport, aho kuruhukira accommodation, kandi imyiteguro y'irushanwa igomba guhura na standards za UCI zisanzwe ku rwego rw'isi yose hatavuyemo na kimwe. Mu itangazamakuru, iri rushanwa rizakurura aberekana imikino ikomeye, harimo amateleviziyo akomeye ku isi n'abakora ibiganiro bya siporo ku giti cyabo, sports influencers bazaba bavuye ku isi hose. Ibi birumvikana bizasaba ibikoresho by'itumanaho n'itangazamakuru bifite ubuziranenge kandi bya mbere ku isi bikomeye, binatanga umusaruro kurusha ibindi. Irushanwa rya UCI ryitezweho kwinjiza arenga mu mamiliyari mu bukungu bw'u Rwanda. Ubukerarugendo buzatumbagira muri iyi minsi ubwo abafana, abakinnyi ndetse n'abagize amakipe y'abasiganwa ku magare baturutse isi yose bazaza i Kigali. Amahoteli, resitora, gahunda z'ingendo n'ibinyabiziga transport, ndetse n'abafite business ku giti cyabo, ibi byose bizunguka. Ikiyongera kuri ibi, ibigwi n'amateka by'u Rwanda nk'icyerekezo cyo kwakira inama n'ibikorwa mpuzamahanga bizahita bishimangirwa bidasubirwaho ugendeye no ku nama zabanje mbere, harimo nk'inama ya Commonwealth, inama y'umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza izwi nka CHOGM, inama y'isi ivuga ku bukungu muri Africa, World Economic Forum on Africa, n'izindi nyinshi. Ikintu kindi cy'umwihariko ku Rwanda, iri rushanwa rya UCI rifite ikirango risobanuye. Mu 1994 u Rwanda rwaciye mu bihe bya jenoside. Uyu munsi bene icyo gihugu gifite ayo mateka nicyo kiri kwakira isi kugira ngo bizihize siporo, imyidagaduro, ubumwe n'amahoro. Izi mpinduka zisa n'ubundi n'umwuka mwiza irushanwa UCI rishaka kubona nk'umwe mu musaruro mukuru cyane mu bikorwa byayo: ukudacika intege, resilience, kwihangana, endurance, ndetse n'intsinzi, triumph. N'ukwibutsa cyangwa se gukebura isi ko siporo iruta cyane kuba ari uguhiganwa competition, ahubwo ari ikiraro gihuza amahanga, imico n'abantu. Umumaro wundi u Rwanda ruzungukiramo nyuma y'izi nama n'amarushanwa menshi rwakiriye, hazabaho gushyiraho isomo ngenderwaho, blueprint, ibindi bihugu bya Afurika maze byigire ku Rwanda, byizere ko Afurika nayo yakakira amarushanwa y'imikino akomeye ku isi. Ibi bizaba ari umurage mwiza wa Afurika. Hazakorwa ibikorwa remezo biteye imbere, umwuga wo gusiganwa ku magare ukomera ruhame, ndetse bizaba inspiration kuri generasiyo zizaza. Afurika yahoze igaragara mu bikorwa binyuranye by'amarushanwa y'isiganwa ku igare mu gihe kirenga ikinyacumi, ariko igihe gikuru kiruta ibindi mu mateka ya Afurika ni iki ngiki: u Rwanda rwakira UCI Road World Championships kuri iki cyumweru. Ku butumburuke bw'imihanda ya Kigali bwicaye kuri metero 1500 hejuru y'inyanja, irushanwa rizatanga akazi mu by'ukuri. Abanyonzi bagomba kuba biteguye guhangana n'iyo attitude, kuko uzatsinda azaba bikwiriye koko. Ndagushimiye, nitwa Ruzibiza, ini the next TV. Inkuru nk'izi nakagaruka, utangira ukora subscribe, like, share na comment. Tubane mu buzima bwa buri munsi. Peace.